reka nongere mbasuze bakunzi ba Royal TV bakunzi ba Halftime Show by'umwihariko mu gace kahariwe ibyamamare muri sport cyangwa se ibyamamare mu mikino. Uyu munsi twasuye Masudi Irambona Juma cyangwa se Irambona Masudi Juma bakunze kwita Komanda Masudi. Ni byinshi cyane agomba kuza kutuganiriza, yaduhaye ikaze mu rugo iwe. Yakiniye amakipe agiye atandukanye yo mu gihugu cy'u Burundi ndetse hano mu Rwanda, atangirira muri Prince Louis y'i Burundi, akinira ikipe ya APR imyaka igera muri ine, akinira Kiyovu Sport hano mu Rwanda, aca amakipe nka Interstar ndetse anakina ikipe ya Rayon Sport. Anatoza kugeza ubu ngubu, niko yaje guca mu makipe yo mu gihugu cya Seychelles, aza kuza gusoreza kariyeri ye nk'umukinnyi mu gihugu cy'u Burundi mu ikipe ya Interstar muri Inter FC yakiniraga anayitoza. Afite amateka menshi ari umukinnyi ndetse ari n'umutoza kuva habitangiriye mu myaka nk'itatu ishize, byose araza kubituganiriza. Ntimuze kujya kure y'inyakira amashusho zanyu, ni mu kiganiro kirambuye twajyanye na Masudi Juma mu gice kigize amateka yiwe ari umukinnyi n'ikindi gice kigize amateka yiwe ari umutoza. Umukino wa mbere by'umwihariko Espoir, umwe umukino wawe wa mbere, uribuka ibyo mwaraye muganiriye na Perezida kunganya, ni resulta itari negative ariko ku rundi ruhande ntabwo ari positive, kuko nahuye n'abantu bambira ibintu byinshi ari umuntu urabizi na pression yo muri rege na pression yo ndayimenyereye, ahubwo umuhari umuntu yaje kumbwira ibana urazi ko barimo kuroga, ndavuga bara nkurira amagambo, ndimo kwibaza ibitego kuko ibitego twahuye nyinshi kandi zazindi eba ziri net, urumva ariko tuvugana na komite barambira ibana twabone difference kabisa bindira imbaraga, urumva ndavuga reka turebe match ya kabiri tugira chance turatsinda, urumva ko ntabwo nasinziriye neza ariko kubera amakazi twarimo kurata performance ndayibonye kuko ni system ayikoze umunsi umwe nsha muri petite imisi itatu ukarata hafi ibitego nka cumi, urumva ko byama morale ko match yindi dushobora gutsinda. Nubwo watozaga match ya kabiri none ukaza kwitsinda ibitego bitatu ku busa, muri wowe wumvaga uri umutoza w'igihe kirekire wa Rayon Sport, wumvaga uzabona amasezerano y'imyaka itatu uriya mwaka wundi ni gute wabubayemo ari amezi atandatu? Ikintu cya mbere nashakaga ko umwaka wa mbere ni uko abantu bamenya ko ndi umutoza, ko wabishobora kuko buriya nk'umukinnyi cyangwa umutoza ikintu cya mbere ugiye ahantu ifuko izina ryawe urishyira hejuru. Sasa nk'umutoza petete nk'umukinnyi biratandukana, nk'umukinnyi wakina match imwe ugakina nabi ariko ya kabiri ugakina ariko ufite lisansi, urumva wasigara muri ekipe. Difference y'umutoza ni uko utsinwa match imwe bakakwiruka, urumva ko bigusaba concentration nyinshi, urumva buriya match ya kabiri dutsinze ntabwo natekereza amasezerano, ahubwo natekereza ko dushobora kugera kure kandi tugafata na champion. Hanyuma mu murara y'amezi atandatu ubwo nihawe watoje imikino mike ya fazale n'indi mikino ya fazale tu witwara neza, ni nk'ibiki biye ibintu nka bitatu ubona byatumye wemeza abantu? Ndatekereza ko atari buze kuburamo umukino watsinze ya pere buriya. Ikintu cya mbere ni uko nafashije ekipe gutsinda ibitego byinshi, cyo ni cya mbere. Ikintu cya kabiri ni uko mu butoza buriya ifoko ugira abakinnyi bawe inshuti zawe, urumva, hanyuma ukicisha bugufi, nta bintu bya complication ushyiramo mu kazi kuko buriya umutoza uratoza ariko ntabwo ari wewe ukina, ugomba kumvikana n'abagukuriye n'abakinnyi abantu bose ukabumva, ni wewe ufata icyemezo ariko buriya kumva umuntu petete ushobora buriya uhagaze hari imbere hari ibintu utabona, umuntu yakubwira cyangwa umwana cyangwa umugore cyangwa umuntu wewe wese ukumva ariko decision ukayifata wowe. Ibyo ni ibintu byamfashije cyane kuba social n'abantu. Riri ya joro watsinze mu APR ibitego bine ku busa, warasinziriye? Ahubwo ni wo munsi nasinziriye neza. Wumva gumeze gute? Buriya ngiye gukina match ya derby nk'iriya njye ntabwo bamfite, ni difference ngiye gukina n'ikipe ya yindi bayita ngo ni ikipe ntoya, kuko iriya iraza mu mutwe iziko Rayon Sport iransinda ariko ngiye kuyigora,
ariko uriya ugiye gukina nawe afite ubwoba nawe ufite ubundi urumva ko ari 50-50 ufite amahirwe agatsinda cyangwa uyinjira muri match yakikare agatsinda urumva difference eh hanyuma ikindi kintu cyanshimije nuko natsinze ikipe nakinye urumva icyo kintu cyaranshimishije cyane eh hanyuma nyuma yaho ngaho championnat murayibura mutwara igikombe cy'amahoro ubona amasezerano y'imyaka itatu wari waragatekereje ko ibintu bishobora guhita bikuzira gutya mu mwanya muto nk'uri buriya match ntabwo ari match ya 4-0 yagumye mu mutwe cyangwa iri mu mutima buriya match ya 4 iyo je match niyo match ya 1-0 ukina na ekipe maze gutsinda 4-0 ikaza ngira ngo match warayirebi yari match mbi urumva abantu tandu urumva sitandi gusa kuko umvaga ko peut-être championnat mo kwibura ubuze na coupe de la paix ya rêve urimo kureva iragiye mu minsi mikeya cyangwa mu minota mikeya urumva ko n'uyu munsi ntabwo nasinziriye muri iyo kuri ya match yes ava match icyo ni cyambere ikintu cy'akabiri nuko nagombaga kuramo mu banyamahanga nari mfite bane nkuramo batatu kuramo umuntu yasinze ibitego bitatu muri 4-0 ntabwo ari ibintu byoroshye kabisa naraye nimo kwibaza sasa dutsinzwe urumva ku byose bazahita babigushyiraho yes urumva ko ntabwo ari match yari isanzwe kuri jewe kabisa ndabwira famille yanjye isabire kabisa kuko nta kindi nakora nimba nakoze choice na system de jeu ikipe tugiye gukina nagiye gukina no kumu explica ukamubwira umukinyi impamvu watumushira hanze ntakumve ubundi ukam ntabwo yari byoroshye kabisa urumva ko après match ngira ngo abantu bambonye namaze hafi minota 20 mbuza n'amagambo yo kuvuga yes niyo match yagushimishije mu buzima bwawe sofa kugeza amagingo yawe yes koko ni match yampaye n'agaciro yes nyuma y'iyi match nibwo watangira no gutekereza ko wamara n'igihe kinini gutoza Rayon Sports. Iyo Rayon Sports kubera pressure ibamo ntabwo wayitoza imyaka myinshi. Cyo ndakivuze kazi kandi kivuga ko nkivuga buri munsi kuko ni ekipe idashaka gusinda. Bikubisemo ugasino na APR iba ibindi bintu kabisa usanga umuntu wese akubwira ibyo ashaka. Birumvikane ni ekipe ifite pressure ifite abafana benshi ishaka gutsinda buri munsi. Ariko mu mupira ibyo ntabwo biba ntabwo ekipe kiretse ekipe yaba peut-être yaba wabitanga iki abasenateri aba intumwa z'Imana yaba marayika peut-être isaba ikintu direct Imana ikabumva ariko mu mupira hari gutsindwa hari gutsinda no kunganya sasa utsinzwe kabiri gatatu n'ikipe imwe yitwa APR urumva ko ugendera sinzi yawe ugendera kabisa n'amagambo menshi birumvikana n'ubu tuganiriye APR iherutse gutsinda gatatu byanze bikunze ni ibintu bitakuguye neza urumva ntabwo nge simbona amagambo ahubwo ni match ngine twakinye kuko zose zirata ebyiri zirasa urumva imwe ya 3-0 abantu babyumva kuko yari pre-season yarimo kugira abakinnyi peut-être condition physique itararaba neza ariko muri championnat ntabwo twakinye twarasinye twakinye nabi n'ubwa mbere mbona Rayon Sports ikina kuri urumva ntabwo ntacyo wavuga urumva kandi twari tuvuye muri semaine ishize twari tuhanganyije na Etincelles urumva usanga ibintu bitameze neza hanyuma indi kuri après 10 jours ugasindwa arimo twakinye ariko difference ngine twasinzwe urumva ibyo bitatu bishize hamwe ukumva ko hasigaye peut-être match imwe cyangwa ebyiri gukinana nabo aho hagati urimo gutekereza na championnat urimo gutekereza na competition ya CAF urimo gutekereza na Coupe de la Paix urumva ko ubu hari abantu bambaza ngo ebo munsi tuzakina na APR ntizutsinde kandi nabwo za match ya APR kure hari ibintu biri hafi hano coach umuntu ashaka kugira amatsiko wagiye muri Rayon Sports iyo parcours yose watubwiye ugiye gusaba akazi
uri waciye no murampira noneho umwaka urangiye noneho ugafite atari nakusabye ari nako noneho bari barimo baragufusaba ngo reka tugwamaze no y'imyaka itatu byongereye iki mu gaciro ka kizina rya Masudi no mu mufuka rega ushatse buje abana bivuga difference iba buriya ubaye umutozo wa kabiri batakwemera wa mbere batakwemera hanyuma gufata igikombe urumva urumva ko harakano kongerekana urumva ntabwo ari byinshi ariko karahari urumva ikindi kintu nuko nawe kubgawe confidence urumva normally maje nkira confidence ku bwanje sasa ufashe n'igikombe mu mezi nkafi atandatu uje mu Rwanda n'ubwambere utoze urumva ko kurese utangira gushimira imana bien sûr urumva ariko hari ikintu nawe nyine umva hari akantu wagize progress urumva hanyuma igikurikira ntabwo muri kari muri rêve yanje ngo ngumane muri Lyon Sport gusa oya hari ahantu ushaka kugera hari ahantu ushaka kugera ariko se amasezerano y'imyaka itatu cyangwa dusanzwe tumenyereye abatoza bahabwa amasezerano y'imyaka itatu niwe wabempoje niwe wabwiye projet ahubwo bashobora kunsigara avi ndababwira oya contrat avi ni rero mu mategeko nda Lyon Sport ndayizi iyo avi wayisinya avi ariko n'iminsi ibiri na ntuyirangize so coach umaze umwaka hafi uri mu butoza wabaye n'umukinnyi mbwira ibihe bitanu utazibagirwa uri umukinnyi nibihe bitanu utazibagirwa ubu ngubu uri umutoza ubwa mbere nkiri umukinnyi n'ubwa mbere ntangira gukina muri under 10 ni gitego natsinze muri demi finale kimwe watubwiye ni gihe ubwa mbere nakinye muri club muri APR ni gihe twa ndi muri Lyon Sport tukina demi finale na APR tukinira Tanzania Mwanza badusa ma penalty ni gitego natsinze match ya ndi muri Lyon Sport twakina na mukura kuri regional gitego cya kabiri natsinda cyanyibukije igitsindo natsinze muri Mali urumva igiye ni match mbi nakinye tukinya na equipe muri Ethiopia turi kumwe hagati na umuhungu witwa Pizzo urumva ariko Lyon Sport iza gutsinda mu ma penalty niyo match mbi mu buzima nakinye ndababara kuko nayikinye nabi nayikinye nabi sikubera ngo ndi mi forme oya nayikinye nabi kubera wasiwasi nashaka gukora ibintu byinshi amemta uri entraîneur ndi entraîneur ni match ni ya mbere ntsinda ibitsindo 10 ntangira gutoza utsindamo bitanu mbano na Meribitel ni match ya mbere ya nyuma twakinye ndi Burundi ntoza Interfs tuba abambere ariko batwaka igikombe kubera injustice urumva ni kuza mu Rwanda match ya mbere ntoza ndi muri tukina na Espoir ni match ya pere twatsindaga bine ni match ya finale twatsindaga APR kimwe mbese ni match y'ejo bundi tukina na Ausalam dutsinda bine kuri 0 nizo souvenir ntazafa nibagiwe tuzapfa wibagiwe hanyuma bavuze kuri wa usalamu gato ngira ngo tugenda dusaba nk'abasatira umusozo tubwire urangije kwemeza abantu lokalma noneho ugiye kuri niveau ya international cyangwa se kuri urwego ruhando mpuzamahanga Masudi ni iki wifuza kugeraho muri competition ya CAF Confederations Cup hari icyo nifuza nico nsaba imana ntangira gusaba imana imfashe kuko mfite target yanje apana Masudi wo mu Rwanda gusa kure u Rwanda nimba targeti ni kure u Rwanda ifuko Confederation Cup turimo tugera kure urumva utangira match ya usaramu tsinda bine hanze pe importe ki ekipu kinye ukinye nayo iguha icyizere ko peut-être wabusabe wasabye urimo kububona niko gakega macha kabino ko dukiye gukina na equipe 11 créateurs nta yonse ariko ugeranije na equipe tu ya Sudani biratandukanye kuko muri amarushano ingene ugenda uba qualifier niyo ugenda ubona equipe ikomeye
urumva biguha mu mutwe uzamuka iguha mu mutwe uprogressa na bwa bwoba bari ufite kagabanuka na ya rêve ubone imo kujya ha handi ushaka urumva target yanje ni kugera kure ariko hashoboka nimba ari muri finale nimba ari he aho imana zabaye dufashije ariko tugere kure apana bya bindi match ya kabiri tuvuye eh hanyuma ikindi kintu peut-être shobora kuvuga nuko ibi bintu ntabwo twabigera ngo ndi umutoza ngo aruta abandi oya hari arabantu badufasha tangura gusaba imana tagufasha famiye we hafi abakinyi bakumve ya mikoro ibe hafi abafana bagufashe mbese abakunzi abantu bose dukorera akazi akora akazi yes kuko mfite nibibazo ubu dufite abanyamahanga batanu ejo bundi tuzakina match ya champion ugomba gushiramo batatu urumva buri peut-être umuntu wa komite canke umukunzi wa Rayon Sport afite umukinyi akunda mbese ubu mu minsi ibiri ndazi ko buri muntu azandungikira liste nza gukinisha urumva imagine ukinyishe peut-être Pierre hari umukunzi wa Fabrice urumva kinye Pivero akinye nabi umutoza kubera iki adashizemo Fabrice mashitaha ukinyishe Fabrice ushizemo Pierre hanze Fabrice akinye nabi kubera iki utashe urumva ko ibi bihe turimo eba ni bihe byiza kubafana ariko byiza peut-être kumutoza biragoye entraînement no musi twakoze deka 10-10 umva ni 0-0 haba 0-0 na ekipe yatsinze yindi ariko wasanga urimo kureba abantu bose bashaka uke sasa ntabwo byoroshe nigo dusabira ku mana abo tutoramo 18 cyane babandi banyamahanga tutoramo batatu badufashe dutsinde nta kindi twakora kabisa ya hanyuma coach Masudi wavuze gato kuri famiye yawe igizwe n'abana bangahe donc nayo yitubwireho gato bo mfite umugore n'abana batatu bose babahungu babiri bakina umupira n'undi adakina umupira nibo bazaba komanda kandi bose n'abagoshe babiri bakina n'abagoshe n'ibyo kugomba byaje gute yaje kubera imana kuwari oya nkinisha amaguru yose ariko ubone nabagoshe cyane kuruta jewe kuko nabagoshe pili kabisa bose bashaka kuba nabo mediateri abata ewa umwe akina ku ruhande frangoshe undi akina hagati kuri sisi ga hano kugera amwe watangiye natangirije ubundi se kucyada kintu mpipi shaka umuhanzi ahubwo yakunda ibintu by'imiziki nabyo ni byiza guzamujyana mu ishuri ry'imiziki bose wababoneye ishuri mu Rwanda biga ikabuga bose na madame mwese madame ya Burundi aza mu rimwe muri vacances wowe se muri ubu ku giti cyawe undi wari wavukiye mu muryango w'abana bangana bon je navukiye turi batanu kwa mama ariko papa afite abandi babiri ndu wa kabiri turi abahungu batatu n'abakobwa babiri okay hanyuma dusoza twavuze gato ko uri umukinnyi tuvuga uri umutoza ni nk'iye message waha ku bantu bari bose bifuza kuba Masudi w'ejo hazaza ashobora kuba ari umukinnyi w'umunsi ariko ashaka kuzaba umutoza nawe nk'uko Masudi yatangiye yaranshije kariyeri y'ubutoza muri uburyo tumaze kuvugana ni ibiki bifasha umuntu kuba umutoza ni ze credentials umuntu agomba kuba afite ni bwa bwoba kwirinda kugira ubwoba kwigirira icyizere kumenya gukomerikana n'abakinnyi ni nk'ibihe bintu bitanu bifasha umuntu ikintu passa message yo muri mbere ikintu cy'ambere nuko kuri jyewe uwo wakinnyi umupira kwanza kuko ntabwo waje gukora ikintu utazi utagikoze ikintu cya kabiri ni uko ukunda kirya kintu ukora ikintu cya gatatu nimba ugikunda ucyubahe urumva hanyuma ikindi nuko uba simple mu kazi kawe umva abantu yoroshya yes biragufasha cyane urumva ube social n'abantu hanyuma umve impanuro urumva ntwishire hejuru hari igihe ariko rimwe nk'abatoza guhura n'ikibazo ukabwira umukinnyi kwa mu instruction
agahita bifata nabi akivumbura akagira ibi ngibi ubyitwaramo gute ubyitwaramo nk'umuvyeyi ikintu cya mbere yewe uwo ni umuvyeyi birashoboka ko uno umuvyeyi koko hari na conseil utanga uramuhamagara ubwa mbere uramuhamagara ukamubwira ibintu bimeze uko urumva ukamwereka ikintu cya kabiri nimba naniranye ukamushyira muri discipline ya yindi ukora nk'abasirikare urumva ukamushyira hanze ikuburiya mukinyi aje gukina umushize hanze peut-être hara gashirika kiwe kari hanze amaze gushira mu zakwafire zabo z'abakinyi ukamushyira hanze biramurakaza rimwe umushize hanze bwa kabiri aza gukora ibyo umushaka urumva nka ekipe nka Lyon Sport urumva ko ekipe y'abafana urumva za kwa rusaku batera mu kibuga biha umukinyi nani morale agakina neza urumva umushize hanze urumva ko arakara sasa uburya urakare bwiwe nta bukurere hanze abukureye mu kibuga kinini neza bigagufasha ni ibyo dukoresha muri mbese muri rusange ya coaching sansan ndagushimiye amweke nta kuniganya ijambo kuri message ushaka guha abakunzi bawe yo muryango wawe ikintu cya mbere nuko nsaba abantu bose bakunda Lyon Sport batube hafi batube hafi hanyuma amagambo yonona ekipe cyane amagambo mabi ntabwo akenewe muri iki gihe mfite akazi katoroshe ko gushyiramo abanyabahanga batatu muri batanu ntabwo byoroshe bishobora kugera ko bigashika ugashyiramo umwe agakina nabi ntuvuge kubera ko batakinishe kanaka kuko bose ubareba kuri myitozo ikintu cya kabiri ni uko babandi bafasha Lyon Sport bazi kudufasha kuko aho tugeze hagomba kuba dufite inkunga ihagije kabisa ihagije kuko ntabwo wamubwira umukinnyi ngo kora iki utamuhe akantu urumva icyo kiradufasha ikintu impanuro zose umuntu yatanga turazakira nta kibazo kuri famiye yanjye ibe hafi yanjye buri munsi ndazi papa mama baransabira n'abantu bose bakunda Lyon Sport muri rusange n'inshuti zanjye ngira ngo murazibona iri hafi urumva bansabire bamfashe bame conseil kuko akazi turimo gukora ntabwo koroshe asansana kandi ngira ngo navuga ngo joyeux anniversaire kuko umaze umwaka utoza Lyon Sport byagenze neza kugeza amagingo ya nizere ko bitazagenda nabi mu myaka iri imbere.